se mufite ya mahirwe cyangwa se cyizere cy'ubujanye n'inzuri z'akarere ka Minembwe nyuma yuko rero yishamba za mayimazi gusa akarere ka Minembwe gose ubu ngubu mufite cyizere cy'inzuri gutpatrage fait twirwanyeho nyuma y'imyaka 5 twirwanaho twatekereje ko gutunga inka ari by'agaciro kubera izo mpamvu tacatuma n'inka tutazirwana mu mutungo kamere wacu nta kindi kintu dufite cyashobora kuduteza imbere usibye inka utwe niko twibwira ni biremye mu mitekerereza yacu n'imikorere yacu ibindi byaza nyuma by'amafaranga n'ibindi ariko mbere n'inka kubera izo mpamvu zo kwirwana n'iyo mpamvu yatumye dukenera gutwisura korora bundi bushya muraho neza shuti bavandimwe bakunze ibiganiro bya Mukirambi TV 1 ikaze kubana natwe mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe n'Impore umutekano wifashe neza akazuba ni kose gusa imvura yaguye mu ijoro rya 4 buce na 5 imvura kandi irongera iragwa umunsi wose wa 5 uyu munsi w'iposho akazuba ni kose inka ko zirareta abahinzi kubarahinga ibishimbo abandi ko barakamba ibishimbo mu nzitiro ndetse abandi ko baratwika mugabo abandi ko arasarura ibigori mu bishanga muraho neza mu nyubako ni Faustin Byiringiro ugiye kubagezaho amakuru uyu munsi twabateguriye amakuru kubijanye n'itezambere ry'akarere ka Minembwe aho usanga amabarabara akomeje gucibwa mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe kugira ngo amamoto ndetse n'imodoka mugabo bigere mu mihana itandukanye y'akarere ka Minembwe nta kibazo uyu munsi wa 5 iminsi 15 mu kwezi kwa 3 twagendereye isoko ya 5 maze duhura n'abaturage bamwe baturage b'akarere ka Minembwe kutubaganiriza kubijanye n'itezambere ry'aka karere aho usanga buri munsi w'iposho abaturage benshi b'imihana itandukanye y'akarere ka Minembwe bahurira hamwe icyo twita masarongo kugira ngo bakomeze bace imihanda cyangwa se amabarabara aho bahuza n'imihanda itandukanye ese ubu ngubu ubucuruzi bwifashe gute ubudandaza kubijanye n'inka byifashe gute ubundi umunsi wa 5 inkimwe y'imfizi idavuka imasa cyaguze dolari 1000 namateka muri iyi minsi nyuma yuko inka nyinshi cyangwa se amatungo anyazwe n'inyeshamba za mayimayi ariko ubu byongeye kandi kugaruka mu shusho nyayo aho usanga abantu bava za mikenke bakaza bakagura inka mu Minembwe bakazijana ikindu n'ahandi hatandukanye ubu nga ziri ku gaciro kari hejuru mu karere ka Minembwe ubucuruzi ibiciro byakomeje gutandukana aho abaturage b'abacuruzi b'akarere ka Minembwe bavana n'ibicuruzwa kuva Uvira kubegeza mu karere ka Minembwe ariko ntabwo byoroshye nubwo itezambere rya karere ka Minembwe rikomeje gutera intambwe ku yindi ariko kandi kubijanye n'ubucuruzi ntabwo byifashe neza kuko babituganirije nyuma yabwo ibi biribwa nabyo cyangwa se ibyo kurya mu isoko ya 5 bya manutse ibiciro kubera impamvu y'uko baturaga karere ka Minembwe bari kwasarura ibigori mu mirima yabo nako hanyuma ibumba ryari ko rigura ibihumbi 25 z'amakongomani ubu ngubu rihagaraze ku 17,18 iyo ndavuga ifu y'ibigori hanyuma ku ifu yahurure ibihumbi byari 18,000 ubu bigeze ku 12,13 kuzamura kugeza ku 15 hari itandukaniro rinini cyane hagati y'ibiciro by'iminsi ishize n'ubu ngubu kubera ko abaturage b'akarere ka Minembwe bakomeje guhinga kandi urebye mu zitiro zitandukanye mu karere ka Minembwe hari imyaka ubwo abaturage b'akarere ka Minembwe twaganiriye bavuze kuko nta kibazo cy'inzara bafite nubwo bacuruzi bazana ifu yazahure n'ibindi bayivanye mu ikenke ibirometre bigera kuri 20 uvuye mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe mu madegu hagati werekeza itombwe muri teritwari mwenga uvuye ifisi ariko byihagaraze neza urebye uko abaturage b'akarere ka Minembwe babifata aho usanga mu minsi yashize agafuka ka kawunga kamwe kagura 110,000 by'amakongomani bivuze ni dolari 50 z'amanyamerika ariko ubu ngubu nta kibazo bafite beje imyaka yabo twaganiriye na bamwe maze batubwira uko babibona kwitezambere ry'akarere ka Minembwe ngo ayikaze ku nkuru yateguwe na Mukirambi TV 1 ibagazwaho na Faustin Byiringiro uri umuyobozi w'aborozi b'akarere k'imisozi miremire ya Minembwe nibwo mvuze wayo umuyobozi watubwira amazina yawe hanyuma tubwire uko itezambere ry'akarere ka Minembwe ryifashe cyane cyane wibanze mu bworozi nitwa Ruwe Mporana de president w'aborozi ni umuvugizi w'aborozi mu mvugo yoroheje kubijanye n'inka inka zirahenze kandi zigomba guhenda bifite impamvu icyari inka cyarashize izisigaye ni inka nke
kubera impamvu y'ubuke ababizisaba ari benshi kandi bazishaka ari benshi ku isoko niyo mpamvu inka zizamutse ku rugero uyu munsi hari imfizi yaguzwe none mu gatanu idorari igihumbi yagejeje ayo mafaranga inyana y'incuke iri mu menya abiri ishishisa neza iri ku idorari magana abiri iri ku idorari magana atanu na mirongo ibiri magana atanu na mirongo itatu na magana atanu yonyine ikimasa cy'incuke cyiza gishishe kiri hagati y'idorari magana abiri na mirongo inani n'idorari magana atatu kubera izo mpamvu ni demande yabaye nyinshi ahantu aho ariho hose urabizi ko inka zacu zagaburiraga amaprovense hafi atanu donc amaprovense atanu n'ariya ya kera ariko arimo n'andi menshi umuntu yakwibaza utari mu karere ka Minembwe izino nka zigurwa mu karere ka Minembwe hamwe mu isoko wa gatanu zigurirwa cyangwa zijyanwa he mu make hari impamvu zibiri hari abafite umugambi wo korora ariko bagura izo nyana nto n'ibimasa bito kugira ngo basubire kandi borore kuko hari cyahindutse mu mitekerereze y'abantu bamenye ko inka zigira agaciro icyo ni icya mbere cyagituma inka zizamuka agaciro icya kabiri inka nko ziraje ikindi inka nko ziragurwa zigaca mu mikenke zigaca zagera mu mikenke zikagurwa zica mu gipupu zigakomeza zikagenda ahantu hariho hose zije kwagurirwa icyo nacyo ni indi mpamvu wavuze korora mu kurangiza umuntu akibaza ati se mufite ya mahirwe cyangwa se icyizere cy'ubujyanye n'inzuri z'akarere ka Minembwe nyuma y'uko rero inyeshyamba za mayimayizi rwose akarere ka Minembwe hose ubu ngubu mufite icyizere cy'inzuri patiraje ufite twirwanyeho nyuma y'imyaka itanu twirwanaho twatekereje ko gutunga inka ari iby'agaciro kubera izo mpamvu ntacyatuma n'inka tutazirwanaho mu mutungo kamere wacu nta kindi kintu dufite cyashobora kuduteza imbere usibye inka utwe niko twibwira ni ibiremye mu mitekerereze yacu n'imikorere yacu ibindi byaza nyuma by'amafaranga n'ibindi ariko mbere ni inka kubera izo mpamvu zo kwirwana niyo mpamvu yatumye dukenera gutwisura korora bundi bushya tubwire amazina yawe hanyuma tubwire kwiteza imbere rya Minembwe uribona je nitwa Mahoro Ndisabiye hano ni iwacu n'ahanavukiye iteza mbere rya Minembwe muri rusange Minembwe iratera imbere ku ruhande rumwe nubwo tudafite umuhanda usa nk'ufunze wa Minembwe Murima Fizi Baraka Uvira ariko nanone Uvira imodoka ziragerageza zikaza zikagera kwa Murima zikazana ibyashara bikadufasha nibyo habona biri mu isoko nubwo hariho distance iri mu Minembwe centre kugera kwa Murima ibyashara bikaza ku mutwe urumva ariko nyine ibyari zose nubwo bigoye ariko ko turagenda dutera intambwe nubwo turi mu gihe cy'intambara tugira amahirwe tugusanga mu isoko kandi ukoresha inyungu y'ubwubatsi muri komine nkuru ya Minembwe ubona abaturage akarere ka Minembwe bubaka mu buryo bujyanye n'iterambere imyumvire yabo kugira ngo bubake amazu y'iterambere bubake ibibanza bari bafite amaparasera tubatse iho bihagaze gute waje neza ku bijyanye n'inyubako muri iyi myaka itanu y'intambara mu Minembwe niho hubatswe amazu y'amanjanja menshi ni ukuvuga ngo uhereye irundu ukazamuka agahwera ni ukuvuga ngo hubatswe amazu menshi cyane kandi amazu yubaka akubakishwa amatafari atwitse nubwo tutozita kadasitere ariko nyine ni inzu za kijyambere inzu z'ibyumba bitanu bine ni ukuvuga ngo nicyo gihe hubatswe amazu menshi muri iyi myaka ni ukuvuga ngo ku bijyanye n'inyubako mu by'ukuri barubaka usibye ko Minembwe twayita iri muri section rirare ni ukuvuga ngo ni icaro komine rirare ni mucaro mucaro rero bagendera ku mibereho y'abaturage abaturage ni abahinzi borozi iyo umuntu rero ari umuhinzi mworozi ni ukuvuga ngo parcelle yiwe yubaka inzu uko yo kubaka ari amajanja agahingaho hafi ibyo biremewe mu mategeko igihe ari mu mucaro muri make ni ukuvuga ngo inyubako iyo iratera imbere urabona nubwo tudafite amamodoka ariko hari amamoto menshi muri Minembwe ubu niho hari amamoto menshi ni ukuvuga ngo iteza mbere ku ruhande rumwe abantu barakora ibikorwa bifatika ariko usibye ko kandi abantu bakenye cyane kuko ekonomi ubukungu bwacu bwari bushingiye ku nka ariko inka zaranyazwe bivuga ko uvuga ngo twateye imbere mu by'ukuri ni ku nyubako ariko abantu barakenye kuko banyazwe ibyabo banyazwe inka bari batuze inka ariko nubwo banyazwe abantu bagerageza kwikubitagura bakubaka ni ukuvuga ngo twari dufite inka nyinshi ariko dufite amazu make ubu twagize amazu menshi ariko inka ziramuka niyo mpamvu rero kuvuga ngo iteza mbere ntabwo twavuga ngo turatera imbere cyane kuko dufite abakene benshi twarakenye
ariko abantu barubaka ugereranyije murakoze cyane hanyuma turi mu isoko ya gatanyu ariho turi ko tuganira n'abantu batandukanye kubijanye n'iterambere ry'akarere ka Minembwe mama watubwiye amazina yawe hanyuma ukatubwira uko ubona iterambere ry'akarere ka Minembwe hari kigenda cyangwa hari ikiuze hari n'icyo kugira ngo twongere cyo murongo mwiza nitwa Nyandarwa Runza Denise umucuruzi hano mu isoko ya gatanu ucuruza ibitenge kuko mwarimu tubajije iterambere ry'ubucuruzi rirahari kandi ko riri hihuta ariko dufite imbogamizi nyinshi imbogamizi dufite turangurira ubukavu nta muhanda dufite imodoka irabizana ikageza aho bita kwa murima tukabyikoreza ku mitwe urumva bigera hano biduhenze mu buryo tubonamo inyungu nkeya cyane ikindi gihe wenda bikaba byatinda abakiriya bakaza baza bakabura ibyashara kubera kubura umuhanda ni ukuvuga yuko kuvuga ngo bive kwa murima aho imodoka ibishira kugarana mu karere ka Minembwe bitwara iminsi ingana gute kuva kwa murima bava kwa murima bagera mu Minembwe ariko usanga kuvuga ngo wenda ngo amakamyo nk'icumi cyangwa umunani yikoreye ibintu kuvuga ngo babizane ku mitwe bitwara igihe hari igihe we bapakura nk'ibintu byawe nko ku munsi wa kabiri ukazabitegereza wenda ko byagushikisaho nyuma y'ibyumweru bibiri cyangwa icyumweru kubera kubura umuhanda ni ukuvuga yuko muri rusange abacuruzi mufite imbogamizi y'umuhanda uva Uvira ukagera kwa murima ndetse no kwa murima ukagera no Minembwe cyane dufite imbogamizi yo kuvuga ngo ibintu bive ibuka bihite bishirika mu Minembwe ku modoka ari naho kubijyanye n'agaciro k'ibicuruzwa byanyu agaciro k'ibicuruzwa dufite imbogamizi zibiri nyine kubera iyo mpamvu mbabwiye yo kugeza urwerero rwo ku mitwe bituma bigera ino byazamutse cyane ubundi dufite imbogamizi y'amadolari hari igihe warangura uko waranguye wagurisha wagira ngo wagizemo inyungu waje kurangura ugasanga nta nyungu wayishizeho kugira ngo weneze kuri ya toya dolari shefu rutegeranya turi ku kiziba mu isoko ya gatanu ku ruhande rwawe ubona iterambere ry'akarere ka Minembwe rihagaze gute rihagaze neza cyane kuko urabona abantu bararema bagataha amasaha ya nijoro nta kibazo abaturage bafite kumva iterambere ryo rihari kabisa kubijyanye n'imihanda cyangwa se amabarabara ubu moto biroroshye kugira ngo ive mu hantu umwe ije mu wundi urumva aracyariho amabarabara bita ni route principale ya leta imodoka zamutse zirava zikarenga mu Karingi zirenga mu Gahwera zirenga iriya ku Kivumu zirenga za Rutigita mbese urumva amajyambere yonyine zamutse zashyika ahantu hose hanyuma kubijyanye n'ayo mabarabara avuze abaturage barabyitabira bakabona n'ibikorwa byabo cyangwa baracyabagora mwe nk'abatware kugira ngo muhuze abaturage bakora iyo mihanda abaturage urumva ni ukubasansibize tuba tubabwira ko buca sara ngo iba tukabakangura bagakora kabisa babyishimiye urumva nta mukazi urimo kuko babazi ngo igikorwa ni icyabo niki ubona cyo gukorwa shefu kugira ngo iterambere ry'akarere ka Minembwe yihute rigere ku rwego umuntu wese avuga ko ari ryiza none iterambere kuba ngo riboneke nuko hakwi kuba hari ijambo rya mbere umutekano umuntu agakora yisanzuye akawutegetsi donke wegera abaturage kuko urumva gutegetsi umuntu wegera abaturage nico gituma abantu batisanzuye urumva kamera wose ubutegetsi bwa wegera abaturage abantu bagendaga bagako bumva ari kungura ona ubutegetsi ntibwegera abaturage abashifu ntibwegera abaturage nico gituma amajambo yine ashobora kugira imbogamizi nukubera ko ubutegetsi butera habaye ubutegetsi n'amajambere yo bameze neza nakoze uko tugana n'abaturage bakare kamine nko twabibabwiye turi mu isoko ya gatanu amwe amubona abaturage benshi hanyuma tubwiye amazina yawe tubwiye kwiteza mbere ry'akarere ka Minembwe ibona irahari cyangwa ntari hari nimba ridahari niko icyo kuvuga ngo bikomeze twiteza imbere kibazo mbajije bwana journaliste ikibazo cya karere ka Minembwe no kwiteza imbere Minembwe yari ifite gutera imbere kandi twari ko tubona n'ibikorwa ihayikorwa byari byiza cyane ariko ikibazo gihari ni intambara kubera intambara rero tukabona abantu bakagira umutekano muke tukabona n'ibikorwa byinshi twari dukwiye gukora tukabitinyira kubera umutekano muke ariko urebye nkubonye uvuye mu isoko y'inka bimeze gute bujyanye n'amatungo bihagaze neza ubu nyine imfizi guzi dolari igihumbi imfizi imwe guzi dolari igihumbi inka ziri kuri 700 800 600 akamasa k'incuke ni 350 none asa amateka iribe ntabwo gigeze kuba mbere gusa
ariko ubu ntambere y'intambara nibwo inka zari ko zigura nibwo byigeze nko kubaho rimwe kugira ngo ikigere ku gihumbi ariko ni rimwe mbere y'intambara ariko kugeza kuva icyo gihe kugeza n'uyu munsi ntabwo inka yari yarigeze igeza kugira none ubu ngo twavuga no kubera ubukeya cyangwa no kubera harabaguzi no kubera inka nkeye inka zabaye nkeye nubundi zotambukije aho ngaho gusa nuko inzira zidafunguye inka inkimwe yogeza kuri kuri bizajambo bavuze ngo zoze kuri modoka none izigugwa hano zija hehe zica mu mikenge zigaca mu mibunda zikaje salamabira n'ikindi mimake ya hariho umuguro w'inka nuko cyane ubona wote teza mbere cyane ka minembe teza mbere ya minembe rirakomeje cyane ubunyine twamenye ubwenge baduhaye imishinga yaduhaye imbuto ko turahinga cyane ko turahabwa n'agasanduka tugakora kwizigamira tukamenya kubika ubunyine twabonye ibyo duhaha bibaye gutera imbere tanzara yaturiye ibita byarabaye ariko ntacyo zatubwiye kuko baduhaye ikintu cyitwa kwizigamira ugakoraho ukabika ugakoraho ugasomesha abana ndetse cyane cyane ukabonaho n'imbuto twarahinze kuburambuwe kandi twaragize ibita muri makeya twavuga kuko imishinga yabigishe no kwizigamira cyane ubu murabikora cyane turabikora mugera kuki iyo mubikoze mugura iki nyine bamwe baguze ibitungwa abandi baguze amahuzu yo kudandaza abandi baguze imbuto z'imishinga zo guheza abandi zo kubyara mbese muri make umuntu wese yamenye kuzigama keretse wavutse ari igifu ariko ubu nyine umushinga watugejeje kuri kuri ntambwe wenda nk'amabarabara amabarabara ubu nyine umuntu ukaragira ibarabara akagera iwabo moto ukamuparika ibintu byose biri mu nzu ukagera mu gatanu cyane cyane ndetse ndabona jewe kirundo ibarabara ririnjira mu nzu kubera amatezambere twabonye ndakeka kuko nta na kimwe tubuze kandi twaragize ibita ariko nyine turifuza kuko muguma kutwongera tukabona umutahe muremure kuko twagize ubwenge bwo kuzigama urakoze kuko uzabizigama kandi ukabidukorera.